nyuma yuko bakunzwe ba The Future TV cya gisambo kitwa Nahimana kigarasha gihimbyirimbi ryo kuri internet bikagipfubana kigahimba pasiporo ngo za guverinoma ngo ikorera mu buhungiro bikagipfubana kigatangira kubeshya ngo kizaza kwiyamamaza kigasaruza amafaranga mu bigarasha kibeshya ko kizaza kwiyamamaza ariko bikarangira nta muntu n'umwe ukibonye hano mu Rwanda kiza kwiyamamaza ubu ngubu nyuma yuko abantu bamaze kumubona ko ari igisambo kandi bakamara kwemeza ko ari umujura Nahimana ntiyarekeye aho ahubwo yatangiye umuvuno mushyashya wo kubeshya abantu ko ngo yafunguye ishuri ngo ryigisha imiyoborere myiza kandi ngo iryo shuri ngo umunyeshuri wa mbere warisojemo amasomo niba yigisha umunyeshuri umwe simbizi ariko umuntu wa mbere washoje amasomo n'uyu nguyu ntiyanterahamwe kazi muhora mubona kuri internet yitwa umubyeyi Claudine yirirwa ibeshya ngo inkotanyi zishe ababyeyi bayo kandi mu by'ukuri barishwe n'interahamwe ngenzi zabo bapfuye ibisahurano barwaniye bageze Bukavu. Rero bakunzi ba The Future TV uyu ngo niwe wa mbere warangije muri iyo kaminuza ya Nahimana iyo kaminuza ngo yigisha imiyoborere myiza reba nkanavuga ni mundebera iyo diplome ngo yahawe ngo ivuye mu ishuri ye acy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